Ninge Bonheur tuvugana tukaba tugarutse mu biganiro byacu bihoraho turasuhuza rero abanyarwanda n'abanyarwandakazi kandi dusaba Imana ishobora byose kugira ngo ikomeze ibarindire aho bari hose ndetse turasuhuza n'abavandimwe bacu b'Abarundi abari mu ntara za Cibitoki muri za Marangara n'ahandi turabasuhuje cyane uyu munsi rero dufite umutumirwa wacu Kira Kingi Mashira turabasuhuje mwiriwe mukomereje Bonheur muraho makuru y'iwanyu ya turaho neza tubakiriye kuri Bonheur TV source de bonheur de la génération Nipfundo TV turabakiriye kandi bishimiye kuganira namwe muri iki bihe Bwana Kingi Mashira rero tubakiriye ku bwa mbere ku nshuro ya mbere kuri ishene yacu ariko abantu benshi bakunda kumva umwami Mashira hari abamwumva avuga ariko batazi umwami Mashira ninde mushobora kwibwira abatwumva murakoze amazina yanjye bwite nitwa Mukizo Heseroni ariko mbere ya byose nyine kamanzi nyine mbasuhuze mu rurimi rwanjye rwacu rw'igihutu ngiye ntabwo mbwira ikinyarwanda mbabarire ngiye mvuga ururimi rw'igihutu ko ndi umuhutu nkaba ndi umuhutu bidatera ipfunwe umuhutu bigendera umuhutu udaterwa ipfunwe niko ndi umuhutu rero nkuko mbindatangiye na nkubya nti amazina yanjye nitwa Heseroni Mukiza ariko nkaba mfite izina ry'ubugabe ariryo umwami Mashira nyankomokaho Mashira mwene Sebugabo mwene Nkuba umwami w'indwi ngari ya Kibana bityo rero nanjye nishimiye kubana namwe kandi murakoze ubwo rero wakomeza ukambaza utundi tubazo niba bishoboka nkadusubiza uko nshoboye ariko ntabwo gushobora ntuze kunseka nta kibazo Mashira wa Nkuba ubwo abandi bavuga ngo harimo n'abakiri cya Makombe na Sabugabo ubwo rero abamuzi ni Mashira umwami w'induga koko murakoze cyane kandi turabashimiye kandi tubashimiye uyu mwanya muduhaye nkaba rero nifuje kuvugana namwe ku bintu byinshi ariko uyu munsi turaca muri make nkurikije ubutumwa mukunze gutanga ku buri gihe kenshi tubukurikira ku mbuga nkoranyambaga Bwana Kingi Mashira ubutumwa bwanyu mutanga mutekereza ko bugera kuwo mubuha murakoze ego rwose Jean Bonheur ubutumwa dutanga tubukorera ku mbuga nkoranyambaga urumva ko iyo wavuze inkoranyambaga bavuga ahantu nyine hakoranira imbaga nyinshi ya rubanda twebwe dushaka yuko ubutumwa bwacu bwumvikana muri rubanda none rero nkamwe nyine muri mu rwego rukomeye rwo kumaza televiziyo ndetse mukamwaza mukatukuraho amakuru mukamwaza mukajya muri rubanda mukumva ubugize ba rubanda bari muri gacaca twebwe ntawe twihutira kujya kure cyane ahubwo dushaka kugira ngo mwebwe abantu ba muri executive cyangwa se abantu ba mu rwego rwo hejuru ariko tiyo tuba information zivuye hano twebwe muri gacaca namwe muzizamure muzijyane mu rwego rwo hejuru nibwo buryo bwo twahisemo atari uko tutajya mu rundi ku bundi rwego nko kujya ku ma YouTube cyangwa se ku mateleviziyo ahubwo twahisemo yuko twaba hafi ya rubanda idashobora kugera kwa ayo makuru rubanda idashobora kujya ku ma YouTube kujya ku ma YouTube birahenda dukoresha buriya buryo rero bita media ni uburyo rero bwiza butuma umujyi tugera ku bantu benshi kandi icyarimwe nk'ubu umvugira ku rubuga twashinze rwitwa Rwanda Truth Forum cyangwa se RTF rukicyanga n'abantu barenga 150 rwose ku buryo rwanuzuye abantu rero bahakura amakuru tukanishima cyane kuko nk'ubu ngubu iyo nk'iyo ukoze amakosa nk'aho ngo kuri YouTube tuzasoka kunegwa twakunegwa ukavuga uti ariko se abantu banegwa ni bandi ukaza ukumva ugatega amatwi tukakubwira si igitangaza rero Bonheur ushobora kubicaye imbere y'iyo icyo cyuma cyawe gifata amashusho ugakora amakosa ukibeshya bikagucika kandi ntibisanga ugacika iyo tukuneguye yenda ntabwo tukunegwa kugira ngo tukubabaze tukujombe ibikwasi byo guhangana no tukunegwa tukwereka yuko nubwo uri Bonheur nubwo ukomeye bwose ukaba uri ku cyo cyuma gikomeye cya kamera
kivuga amajwi kigera kuri ariko hari abandi bantu bari hanze bagukurikira bityo rero iyo tukuvuga ikintu ukumva tugukacakaca ntukajye umva yenda ko tukwanga cyangwa ari kukwibasira tugira ibiganiro haha abantu abantu abanyarwanda mu bintu tubuze hari mu gihe kutinegura muri Congo banza umupasiteri yitwa ndaza kumiko mu Nyamurenge yaravuze ati abanyarwanda mu kintu mu bintu tubura bananira ni ibiganiro kandi koko ntabwo tuzikuganira usanga tugana duhangana tukana gufatana mu mashati bityo rero twahisemo kugira ngo dufashe rubanda dufashe nanga abakomeye bategetsi uko abantu baganira uko abantu batukunegwe bakoze amakosa ko tutakwanga kandi nayo ntubifate nk'urwango ahubwo tugira umuco wo kuganira tugira umuco w'ibyo ukuri gushira mu biganiro ngo tuba tubivuga mu kinyarwanda noneho abantu kuko bavuga ni ukuri ukuri gushira mu biganiro usabwa bikaga guhangana cyane no kwica niho mvu tunica naho byo ntago turi umuco w'ibiganiro urakoze murakoze cyane ndumva koko mu byo mukora ari ugushaka guhuza abantu kandi akaba ari ibintu numva ari byiza cyane ariko mu mvugo zanyu mukunze kumvikana cyane mukoresha ijambo umuhutu no mukanya murabivuze ko bitabatera ipfunwe ntabwo mutekereza ko abantu babafata nk'aho muri abaheza nguni ku buryo mwaba mwanga ndimoko kandi muri mwivuga nk'umwami umwami tuzi nuko umwami yari ameze n'icyo yakoraga yego nge rero nubwo nkoresha izina ry'ubugabe bw'umwami Mashira biteye n'ikigo nyoya cyitwa King Mashira Institute noneho nyine nubwo nta mwami utagira igihugu twashyizeho institutions ariko nyine naho kazana tukagakoresha nyine kugira ngo sogokuru wacu Mashira atibagirana ariko ubundi busanzwe twatangiriye kuri King Mashira Institute cyangwa se King Mashira Institution ubwo rero uti kuki mvuga hutu ubundi boneri nabandi bose manyumva gukurikirana televiziyo yawe reka mbwi iki kintu bwa nyuma mpamvu mvuga ntibapyuma ubundi umuntu waremwe n'Imana umuntu ufite indangagaciro z'Imana igihe cyose yisanga ku ruhande rw'abarengana ngiye guha urugero ubungubu abahutu ubwoko bw'abahutu ni bwo bwoko burengana ku isi to this far urambaza nkubwire icyambere abahutu ni bwo bwoko bwonyine ku isi muri iki bintu cyangwa 20th century cyangwa se mu kinyejana cya 20 bashyireho urukiko international rufite standard international bashyiraho amategeko n'ibihano bikarishye nko ku buryo bwo kugira ngo barenganye cyangwa se kugira ngo babice urubozo ngiye kuguha nk'urugero bavuga utenda urukiko inkiko zarabaye nyine babashyiraho tubashyira urukiko rwitwa ICTR cyangwa se International Criminal Court for Rwanda ariko ntago yabaye International Criminal for Rwanda ahubwo yabaye International Criminal for Hutu people noneho bavangura nk'abahutu gusa noneho ikintu giteye agahinda rero kurusha ibindi nishoze ku buryo umuntu wese wakumva mbivuga ashobora no kurira badushyireho ibihano sinabyaye ku buryo n'uwarangizaga igihano akomezaga agafungwa kandi igihano yakirangije n'uwagize umwere agakomeza akitwa umwicanyi ngira ngo mwabibonye rero ubundi hari abantu b'abasaza bambaye mu myaka muri za 80 bamaze imyaka 30 mu gikari cya ICTR baravanyweho ibyaha abandi baratsinze ariko bakomeza kwita bicanye iki kintu rero ni ikintu kibabare cyane wowe bonere nawe unyumvire urukiko rwashyizweho na UN rufite manda international bategura aho bazarwubaka bategura abacamanza bategura aho bazafungira abo bazafatwa n'ibyaha ariko ikintu giteye ishozi ntibateguye aho bazashyira abazatsinda imanza abazaba abere n'abazarangiza ibifungo kuko muri gahunda yabo kwari ukutumara nk'abo mu bwoko bw'abahutu aho urundi rukiko rwo rwari rufite manda national cyangwa se rwari rufite manda lokali uriya rukiko rwiswe gacaca rwo mu rwanda uriya rukiko rwiswe gacaca rwo mu rwanda narwo ni urukiko rwashyiriho sipesifike abo mu bwoko bw'abahutu icyo kintu rero ni ikintu gituma njyewe nisanga ku ruhande rw'abarengana kabone n'ubwo ndubwoko bw'abahutu nkabamvuka mu bahutu ariko iyo baza ko ari n'abatutsi cyangwa se ari abatwa cyangwa se ari ubundi bwoko nk'urugero nkanjye ndi umuntu wisanga ku ruhande rw'abapalesitina
kubera ko president abantu babona umuntu warengana igihe rero ari umuntu warimwe n'Imana ugomba kwisanga mu ruhande rw'abantu barengana no muri ngere isema kujya ku ruhande rw'abahutu none nk'abana bavuka muri rero ariko bitavuze ko twanganda imoko urumva umututsi umututsi kazi umutwa umutwa kazi uhumva koko ababajwe n'akarengane k'abahutu uwo ngo n'umuvandimwe wacu ni mwene mama ubwo numva kino cyumvikanye rwose cyo kintu kiveho ko kwa tuvuga hutu atari uko yenda twangandi mukuru none rero niba nakomeza nibaje kubyira ko ntuye muri South Africa ntuye muri Africa yepfo ni igihugu gifite ibibazo nk'ibyo wacu rebye wese yenda ko yenda ubwoko bwakandamije ubundi ari abazungu kubirabura ariko ubona ko nabirabura bene wacu batukandamiza nk'abana abanyamahanga nkavuga hari ikintu rero nawe bita ntuza bita black power cyangwa se black empowerment cyangwa se icyo kwakita nka hutu power so nta kintu rero kibi urumva nyine nakubwiraga bimwe bya kwa kundi kwacu ko kutaganira no kutumva neza impamvu tugomba kuganira igihe abantu batwite hutu power ariko kuba hutu power bitavuze kujya gukandamiza abandi kuba hutu power bitavuze kubiba urwango kuba hutu power bitavuze gutema amazosi abandi bantu kuba hutu power bitavuze gutema abantu imitwe nicyo kintu rero nshingiraho mvuga ni dushobora kurebera ku bindi bihugu birimo demokarasi ngize kukubwira ko South Africa ifite demokarasi abanyamerika badafite urumva South Africa ni igihugu gifunga perezida monje nta handi hantu yo muri Amerika ntabwo mushobora kujya ku rwego rwo gufunga perezida bityo rero dushobora kwigira ku bindi bihugu tubamo aho twatembereye ko twatembereye bihagije ukizwe ko twamaze kubabaswa ntavuga nti dushobora kuba ubwoko bw'abahutu nk'abahutu tukavugira abahutu kuko gusa ko barengana kuko abahutu ni ubwoko bwanzwe mu karere ndetse bwanzwe no ku isi bityo rero igihe cyose uri umuntu w'umuzima igihe cyose uri umuntu utekereza igihe cyose wisangamwo mu bwoko bwanzwe kabone n'ubwo butabavukamo urakoze murakoze cyane ubwo numva neza wenda no kuba dukurikiye urashaka kuvuga uti nubwo ndu muhutu ntibivuga ko ntashobora kuvugira aba andi moko arengana ndetse n'ikimenyimenyi ubu ngubu kaba mpagaze ku ruhande rwa Palestina kubera ibibazo bafite ibyo rero ntekereze ko abantu wenda bumvaga ko kingi mashira aho aravuga iby'abahutu yaba ari umuheza nguni w'umuhutu ubwo yivugiye we uko abibona ikibazo rero nashaka kugira kugira ngo nkubaze muri iyi minsi yavuba aha ngaha hari ubutumwa bwinshi watanze ariko ndahera ku bwa vuba hari ubutumwa wavuze wasohoye bumwe bwavugaga ubwari bugenewe uwitwa Mukankiko mutabazi hari ubundi bwari bugenewe uwitwa Bwana Kazigaba aho ngaho ndashaka kuvuga intese none kingi mashira yaba agiye guhangana n'abantu b'abavandimwe cyangwa byifashe bite urakoze jabone kwanza reka nkubwire ko iryo jambo mu gihutu ritabaho umuheza nguni ntabwo tubifite mu rurimi rw'igihutu kuko mu rurimi rw'igihutu iyo ufite ijambo ufite n'ikinyuranyo cyaryo urebe nashatse inyanya kiryo cy'ijambo umuheza nguni noneho nshaka undi utari umuheza nguni uko yakitwa ndabona usanga ari ibigiyo byenda navuze ikintu navuga yaba ari umutangira nguni cyangwa se umuheza kindi ubwo rero yaravuze ese waba ugiye guhangana na Mukankiko w'umutabazi no Mukankiko w'umutabazi inshuti yanjye burya tubanaganira burya na kariya kantu burya ahise ampamagara turaganira ati ese mwami bite ko numva wabaneye mu mateke ndavuga niho yaburya ntabwo ariko bigenda mba mbigisha kuganira rero Mukankiko w'umutabazi yaravuze ati Habyarimana kuba muvuga therefore nuko ari umuntu perezida urumva ni president of the state bityo rero ni public figure therefore dufite kumuvugaho umva ko byumvikana icyo kintu cyumvikana neza cyane nanjye nkavuga nti okay niba rivuze kuri perezida nka public figure cyangwa se umuntu wa rubanda ugomba kumenya ko hari indi rubanda nayo isigaye y'umuguzi umukatakata nayo igira reaction negative sibyo ntabwo rero navuze ko nshaka guhangana Mukankiko icyo kintu mbashaka kugira ngo twirinde two guhangana
urumva mukankiko nari n'umutukatu none nkavuga nti rwose ahangaha uwa warengere ni kurengera kwawe kandi si gitangaza nkuko mikubiye mukanya avuga nti ushobora kwicaye muri icyo cyuma cyawe gukora amakosa kumve ko ibintu bishoboka mukankiko ni umuntu muri public she is a public speaking as public speakers as far as we now go with public speakers you must be public rero hari gikora amakosa none ubu akora amakosa public nayo ikagukosora cyangwa ikagukubona ibintu nta ni muri iyo cadre mbi nabishyizemo atari kumpangana mushiki wacu mubwira nti kuko nivuga perezida se none abana family ijemo gute ese nivuga perezida ukamukacakaca kandi ngiye nemera ko byemane sokuru wacu ntabwo uravuga sokuru wacu twumva yenda ngo usange tugacecetse kandi yenda hano mukacakaca ariko atari uburyo bwo guhangana aho gutukwereka kufata perezida kwa muti kigori gicucu imbwa that is not a public speaking ubwo ti perezida kayiba Habyarimana yakora ibi ariko atari ukurengera kuko nurengera uzasanga nyine wisanga nyine muri agacaca twiberamo nka rubanda aho tuvugira natwe tugire icyo bita feedback spells ishobora kuba negative kuko ko nabavuze negative naho rero umwene mama Kazigaba batubona ahantu hamwe buryana be n'umuntu ngiye mvuga mu marangara cyangwa mushubati bakavuka hirya gato muri za mukingi turaganira cyane yanambajije ndavuga no iyi kiganiro cyawe cyari gisukuye neza ariko ivuze ngo turi impozi z'ibibi impozi z'ibibi n'abantu bakora ibibi impozi z'ibibi n'abantu bakora ibi nta kintu kibi twakoze kuba twavuze ku magambo wavuze yenda ko wacitswe ahubwo mu mugabo uvuga uti hari nari nacitswe nibwo bugabo bonere ushobora kuza ngo ugakora amakosa dushobora kuba kino kiganiro hakaza kuzamo udukosa kandi nta mbikwigisha no gukora amakosa ukabona rwose wacitswe ubwo ariko ahangaha aha nacitswe rwose abantu badukurikiranye banyarwanda kazi nkumva ngo bavuga ikinyarwanda muri Congo urabibabwira uti burya hari igihe dukosa si igitangazo turakosa ngiye rwose nzi abantu benshi abantu bakomeye public speakers baba perezida abapasiteri bakora amakosa muri public bakikosora nta gitangazo kirimo rero ntago tubere hano guhangana na bashiki bacu na bakuru bacu nka Kazigaba no ntabwo tuba tubabwira tuti hari ni mwavuze bigeze muri rubanda ariko ntitwabyumva neza muri ya kadire tuvuga tuti mujye muza hano muri gacaca tumuzamura amakuru mugende mu yavuge nishimiye nubwo bataragira ku rwego nk'uru rwawe niba yumvise vuza amakosa cyangwa se hari ikintu mvuzeho none mpamagara kuri Zoom tumusobanure kuko nanone kugira kwicara imbere y'ibyo byumba byawe ukivugisha kandi ntahari kandi ubwo gukoresha amwe mu ma audio cyangwa se mu biganiro byanjye nabyo burya byita ubujura muri media abyita ubujura ntabwo ufata ibintu by'umuntu hanyuma ngo ugende ubikorere ubugororangingo ubivuge ubikacakace nyirabyo adahari ngo abyisobanure nk'uko uvuze uti mwami rwose ko ari numvishe muri bwa muri public ese ibintu bivugaho iki ese byari byagucitse ese wari ugiye guhangana umva ko ndakubwira no njye namwe ngiye guhangana ahubwo ahantu twige turi niho iyo mumaze kuvuga ibiganiro byanyu murabihanyuza tukabakora icyo bita share na like ni umunsi mukankiko ikiganiro cyo ngira ngo muha share na muha like na views bikwereka yuko tudahanganye tugomba kumva gutangira kugira iyo myumvire mukankiko ni bwavuga ibintu tumva neza mukamutumvikana nyuraho mukorere share mukorere like mukorere subscribe simple as that. Okay. Ubwo rero tucyumva kingi Mashira na kananje wamugana uko bivuze mbibutse abatarabikora mwiyandikishe mukore subscribe hanyuma mukore share musangize ibiganiro byacu kandi muzabisanga kuri Bonheur TV la source de bonheur de la génération hanyuma mubisanye no kwipfundo TV ipfundo ry'ibyiza byose ipfundo ry'ukuri. Murakoze rero bwana kingi Mashira ariko nkabangira nti ese ko tubwiye uti mukankiko ni mushiki wanjye ariko ubwo wenda ntarakomeza ndizera ko abo bavandimwe nabo tuzabasha kuganira kugira ngo bumve batubwire ko mu by'ukuri mu muganira kugira ngo tutumva ko ari ishyamba ryahiye hanyuma abavuga uravuze uti mukankiko mutabazi ni mushiki wanjye mugira inama ubwo se ababita mukankiko umusazi umurwayi abo ngabo bo wababwira iki cyangwa
byaba ari isebanya urakoze ja boner ntekereza yuko icyo nakubwiraga nyine iyo urumva ibintu iyo uvugira muri public urumva wavuga ibintu bita public tumva naye kagusubiza muri method muri methodology wakufuzemo iyo kintu twari kubyumva pene watu na kuntu ushaka kuza ngo ubwire abantu batuke kuri base kuri banyina hanyuma ngo wowe utekereze ko bashaka gutuka that's the problem niba tuje hano tukavuga tugakora amakosa ukumva wakoze amakosa akajya muri public akagutuka subira muri studio za ari kuzi ko buriya ari kuzi ko nari nakoze amakosa ese buriya koko njyewe aho bantu byanditse maybe I should deserve this ukavuga bitekereza ntabwo rero uriya muntu wamubwiye nabi ubundi ni umuntu ever gentleman dufite kuri uriya rubuga ye ni ukuvuga ku byari byamureze ni umuntu we bwa mbere numvise avuga ikintu nka kiri ni umuntu uhora ari sobe igihe cyose rero Mukankiko mushiki wacu agomba kumva yuko hari ahantu abandi bakomerekera agomba kumva ko iyo avuze ibintu negatifu bityo na feedback igaruka ari negatifu nawe ubyike nuvuga ikintu negatifu uzi neza ko nikigera muri rubanda kibaza kugira nuza nuza ingaruka negatifu cyangwa se negatifu response icyo kintu tukatanze kukika ukavuga ariko nange burira navuze ibintu niba nkubwiye nti kagire gutya nibiki nawe ukansubiza se kugira ikibazo kukingira ikibazo ngiye nagutse hanyuma nawe urantutse hanyuma ukagira ikibazo ahubwo mureke twige tuvuge tuti okay ese kugira ngo Mark avuge biriya we Mukankiko yavuze ibiki ese ko yaje tukakuri ba mama tubwire ibintu byose uko turo urwo rubuga turanandika ashobora kuza araza akandika akavuga ibindi n'ibiki abandi baramusubiza so simba impamvu rero niba uvuze akagusubiza mukura kashuje Kazigaba tutumuzibi ahubwo wari wowe wabuze ko yishe n'umuntu bavuga ngo yishe ntiyarangwe ndetse ntiyarangwe iricwa intambwe ntabwo yicwa kabone ngo ntabwo yicwa niyo umuntu yishe ntabwo bamwica tugomba kugira kaca iyo kugira tolerance tugomba kuba society yanga violence tugomba kugira society itinya amaraso wabona amaraso ukiruka tukaba tumeze gutyo aho kuvuga ngo wishe umuntu ngo ntacyo bimbwiye ngo narindirwa na gaho yego ariko nyine uwo ni umugayo ubwo ni ubukozi bw'ibibi ntabwo ahubwo iyo uvuze ibintu muri public tukagukosora tukakubwira ko wakoze amakosa ubyo ubyemera niba na ngombwa ariko kandi ugasiba reka kuki utagasiba ugasibe uvuga uti burya nari nacitswe naho rero ngiye ntekere navuze nti ziriya ntizo ziriya negative response ntabwo zaje mu rwego rwo guhangana ahubwo zaje mu rwego rwo gusubiza ibyo umushiki wacu nayo yari yavuze mutubabarire rwose byarabaye ariko ubutaha ntibizongere nawe kuko guha duhangana igihe cyose birambabaza iyo turimo turi tuganira kwiza tuvuka mu bwoko bumwe bw'abahutu hakaza kuba nk'ibintu nkabiriya byo gutukana kutubahana ntabwo byagombye kuba ngombwa hagombye kuba ikintu cyo kubahana hagombye kuba ikintu cyo kumenya kuvuga kumenya kuvuga uti amagambo yanjye ndi bivuge aragira impact urabona ko nagerageje kuba sweet kugerageje niba wajya kunyumva wajya kumva kumva ndavuga hashi ariko umunsi nagerageje kwitonda anyway nambabarire nago nanze kuguha video nago nyavuge inyuma y'inyegambo rwose njya amajwi soft footage ndayitanga ahubwo nuko ahantu ndi nta network mfite ubutaha rwose niho mpamagara mfite network nzagushyira n'agafoto kanjye na video abantu baramenye n'uwo mwami wabo no kumwa muvuga inyuma y'inyegambo nk'akanjogera nibyo rwose murakoze cyane kinyi Mashira mu ndumva mu byo mukora ni ukugira ngo mubashe kugorora ibintu muhuze abanyarwanda ndetse muhuze nabo bahutu nyine mu by'ukuri ibingibi tuvuga bibaye muri iyi minsi itarenze ibiri hari ibindi byabibanjirije dukomeje kumva bikomeza kuvugwa bijyanye na Kiga Nduga bijyanye na nibyerekeranye na nihirikwa ry'ubutegetsi bwa Kayibanda bijyanye ndetse anariyo mvano y'ibyo bibazo byose turimo tuvuga kinyi Mashira ntabwo ibyo turimo twaba turi gushyira mu bikorwa ibyo abayobozi b'i Kigali bavuze bati nimuhaguruke muhangane na bariya mugire mute ntabwo ari byo twaba turi gushyira mu bikorwa ibyo bintu biratujyana he Okay, urakoze ja boneri. Iki kintu mpankivuga nabo bashiki banjye na petit frère Kazigaba mu rutanda muri mwandika Kazigaba yababwira abantu barapfuye n'abantu bapfuye n'ibishwe abantu barishwe
ntigomba kuvuga abantu bijwe naguha urugero ku kiganiro cyakozwe n'umuhungu wa Ndahayo avuga akabaro n'inzira nene banyuzemo njyewe rwose tubuza abanyenduga njyewe hari nduba n'abanyamba bandi kumvuka muri komine mushobora hafi ngo uzamaranga ngo kwa bakariyope ngo kwa barwasi yo n'umuhungu mvuka mu kazoro k'abanyenduga none nkavuga nti abantu barapfuye baze nibishwe ariko nkagira ikibazo yivuze ngo ni kiga ubundi kiganiki kuko abantu baricaye baravuga ngo wa musenyabarongo kugenda ukagera ikamembe ngo ni urukiko ngo n'ubugesa ngo ni urukiko ngo I'm sorry, let me withdraw this. Bahere kuri nyabarongo ugenda berekeza kugera ikamembe za bugesera ngo bone ngo nabanyenduka noneho ukambuka base hepfo ngo kuri base ngo nabakiga ah rirasimwa kabyara mwe bonere ko uri hakurya base uri umukiga nta mukigo nta bikambise by'iki nta mukigo uvuka mu ruhengeri icyo kintu cyubikana haleluya nta mukiga uvuka mu ruhengeri nababwiye yuko ubwoko bw'umuntu ari ururimi avuga abantu mu ruhengeri bavuga ikintu ururimi rubita ikirera abakiga ni abantu bo mu gace kabyumva bavuga urukiga abantu ku gisanya byabyemana bavuka bavuka ibavuga ikigoyi abyemana nigeze bavuga igikiga nigeze bavuga ikigoyi abyemana yivugiraga ibindi bintu bindi bitari ikinyarwanda ntibe n'ikigoyi ntibe n'igikiga kuko yari umushiru nyamuna tujye twumvikana gufata ibintu ngaho bantu mu majyaruguru none se munyandiko ko mejoro munyandiko se mayitara mujoro gasimba su munyagi kongo ruhashya abo sumututsi aburimo ku bari muri ni bamwe bari kumwe na Habyarimana muri kudeta ya 73 yes rero gufata kabitira ubwoko wese uko abantu bo murengeye baragusa bavuga ati giye gufata Habyarimana yari cy'abanyenduga bose abantu bo munduga barahagurutse batuma kayibanda ngo genda gukorera gutya abantu bo mu majyaruguru no ibintu bigomba kuba gatozi ariko tukavuga tuti kuko Habyarimana yari public figure umuntu wa rubanda abantu bashobora kubivuga ariko kubivuga ntujye kumbwira ngo ari ikigoryi ngo arakajya bita kanyi nawe uzane nyirazumu ibyo ni ibintu bitubabaza ntabwo ntibidushimisha nka mu bwoko bwawo kuko ubuvuga soko rwacu nabi ngiye nkavuga nti ngo hari urugero ku mwana Ndahayo umwana Ndahayo ibintu yabayemo n'ubuzima abayeho avuga kuntu yabaye mu cyuya ni ikiganiro akoreye kwishaka ni ikiganiro gisukuye cyiza cyane twige kubivuga abantu barapfuye kwandikwa bari barishwe ariko ko kubishyira ngo abantu mu majyaruguru none se mu nyandiko yari umunyenduga ariko yari umukiga uwo bita umwitira abasigaye yigeze avuga apa mu majyaruguru simba se yari umuntu mu majyaruguru iriya ni kudeta yakozwe n'abo mu bwoko bw'abahutu bayikorera abahutu bityo ni icyaha kuri umuhutu wese Kazigaba munsi yavuze ati rusante juriye ni umwaka kuri umuhutu wese of which is right. Wese kuki bisigarira bamwe ngo ngabana ko majyaruko. Wese murego ko afuze imyaka 10 ntago majyaruko. Yazira gice. Wese wika bica mu maka uzukunda safari. Ntago avuze mu majyaruko. Naye nkubiye ko abantu barwanira ndera ku data bensha no bako mu majyaruko. Na mutana bise. Nge ntago ndi mukuru cyane ariko I know that. Ikindi rero. Niba tuvuga tuti turabahutu. N'urugero. Icyaha kukitiza kama kuzakuzwa n'inzu ya muhutu. None uyu muhutu akicara akavuga ati twakoze cyangwa mu bwoko bw'abahutu bityo muri ko dufatura munsi w'itariki ya 5 nyakanga cyo twubaka aho abavandimwe bacu bishwe kuko abantu barishwe none sinibishwe ntitwayibonye ye nakubwiye ko ngiye hano mvuka hageze aho amatongo rwebonera uko nyiro hano ugasanga ni amatongo bari abantu bo muri bo bakoze revolution 59 burya bakoze revolution abantu bakiri bato cyane ntamuntu ngize imyaka 30 rero bari bazi imyaka 10 bisuganya mwe bubaka basi ibintu by'umushinga bya bizu bintu hanyu ugasanga arimo twatunyo nitwe ubucurama byuzuyemo kuko abantu barishwe ariko se kuriya kuntu bivugwa kuriya kuntu guhangana iri aggressivite yo bintu bimeze nka radicalism kuki bizungu ese okay fine reka turabizungu kandi biravuga ariko se ninde biha advantage ni karinga cyangwa ni opposition niba turi muri opposition rero hakaba hari ikintu icyo ari cyo cyose cyangwa hari umuzi wose ushora muri twe guha avantage systeme kandi ngiri Kigali ibice wiyeruza nitwe tubihomberamo nibivugwe ariko bigira umurongo bivugwamo kuko kutabivuga nabwo kwari gucecekesha abantu ariko bigira umurongo bivugamo atari gucecekesha abantu ngo twe kuri ba nyina no ariko ibintu bivugwa kuko abantu bashaka twabibonye murakoze cyane Mashira rwose ikintu nshimye nuko muvuga muti
niba Habyarimana yarakoze amakosa cyangwa se na Kagame tubivuge ibyo ari byo byose ntabwo tugomba kwadukira abana be ntacyo bakoze ntacyo bavuze ngo twadukira umugore we ndumva ari cyo nyicyo uvuga nkavuga nti koko nibyo ubuzima icyaha cyagombye kuba gatozi ariko kuko ntaho byaba bitandukaniye nibyo kuvuga ngo ngo abahutu ngo bakoze genocide ngo abana ngo abana babo n'abuzukuru ngo bazasaba imbabazi ibyo bintu rero ntekeza ko yaba ari umuco wa wundi turi gushaka gukomeza rwose ibyo uvuga ndumva tubyemeranyaho ni byiza kugira ngo abantu bavuge bati umuntu naka yarahemutse kandi koko hari ikintu uvuze uvuga ute se koko abantu bakoze iyo coup d'etat bose baraba abo mu majyaruguru ejo bundi nakoranye ikiganiro n'uwitwa Claudine Mukashema avuka muri Gatonde niba ari Gatonde ndusu Gatonde ariko yavuze ukuntu mu buhamya bwe avuga ko papa we yatotejwe kuva muri za 80 kubera ko yanze gufatanya nabariya bahabyara imana gukora coup d'etat ya Kayibanda wose so mu majyaruguru ibyo rero wamugani abantu twagombye kubyigiramo kugira ngo tujye duhamagara buri muntu n'izina rye tutabashije gufatanya ibintu none wa mugani abantu bakaberwa n'inzira bafashe kugira ngo babe bahangana bapfubusa kuko uyu munsi ubivuze neza uvuga uti abo bakiga bavuga abakiga nabibyumba ese wa mugani ukoze witegereje neza wasanga mwayo makosa akorwa hari audio nigeze kumva yo yo kwa Kazigaba yigeze gushiraho umuntu arimo avuga ngo iyo abantu bagiye bavuze iby'ubwicanyi cyangwa se coup d'etat 73 ngo usanga abantu bandika ku mbuga nkoranyambaga benshi ngo ari abantu bo mu majyaruguru cyangwa se ari abakiga ukibaza ukavuga se umuntu areba kuri YouTube cyangwa se kuri Facebook akamenya ko wanditse ari umukiga abihereye urumva ko ibyo bintu ntekereza ko bitatwungura none bwana Mashira iyo mwitegereje aya mateka turimo n'ibi ngibi turimo mu byukuri urareba ugasanga u Rwanda rukeneye ubwiyunge abanyarwanda bakeneye ubwiyunge hagomba iki kugira ngo biyunge kugira ngo abantu bamenye ko bagomba kubana niba tugiye no kujimaka tujimaka mu kinyabupfura ntabwo ari ngombwa ko nagutuka kuri nyogokuru wawe kugira ngo nkumvishe ko ibyo ndi kuvuga ari byo cyangwa se simbizi ariko ikibazo cyanjye ni ukuvuga ngo ni iki twakora kugira ngo ubwo bumwe n'ubwiyunge mu banyarwanda urubyiruko mwe mukiri batoya mutanazi ko byagenze tubashe kuvuga tuti dufatane mu biganza hanyuma dufate inzira yo kubaka igihugu cy'abanyarwanda kitavangura hakorwa iki kinyumashira urakoze gato ibyo uvuga uti abantu bavuga ngo abahutu bose ngo n'abajenosideri nyine naho twahutanira nkavuga ngo abahutu bose n'abajenosideri ngeze ndi mukono ye nta mututsi nishe ngeze ndi umujenosideri hari umuhambo nyeza kwicanya cyangwa nza kwica umututsi w'abantu njyanjya kumuhiga ntabwo ni umukandi umutu ntabwo ari umutozi w'umujenosideri uti twakiringa gute ngewe solusiyo ntangana kubwiye ko ngewe nkora n'abahutu gusa mbabarire kuba mbivuze gute niba yena nzi rwose ngewe nicyo cyunje gusaba ni leta y'abatutsi iri mu Rwanda cyane ari nzi ukwenda bari abantu bavuye Uganda bashaka gutekereza ku buryo ngo kubise mu kaso yiri nzi rugo ngewe ndi umuntu ushaka ko mu Rwanda haba amahoro kinakwa ni kimwe kimwe cyonyine niba abahutu aribo benshi mu gihugu bityo ngo nakibutse gushaka umwe bwabo kuko igihe cyose abahutu batuje n'abatutsi bagira amahoro igihe wese abahutu badatekanye automatically abatutsi ntabwo batekanye icyo ni ikintu ni simple niba ngewe ngemuresha imibare kubara ni kubara imibare ni ngombwa cyane mu buzima niba abantu benshi badatekanye ni gute banyamucyatekanye turi abantu ijana sibyo abantu 80 bose ntibatekanye 20 batekana
bwo hagati yabo n'ubwo hagati y'abaryana hakaba intambara hagati yabo bantu bwa rukoko umwe agashwana automatically abasigaye bakeye aba victim ngere rero ngavuga nti icyadufasha urumva cyangwa se niya leta yacu ko nishaka ubumwe ntago yagombye gushaka ubumwe handi yagushakira handi uretse gufata ku ngabaho nk'urugero mpamusaba imana nti azagira umuntu uza ahagarare mu cyuho yunge ibintu by'abahutu bahutu izi ntambara z'abahutu ziteza ibibazo intambara z'abahutu ziteza ibibazo igihe cyose ngiye guha senario zitandukanye zigera kuri eshatu iya mbere hari igihe abahutu bari abacakara baheka abatutsi batarwaye icyo kintu abahutu bageze bari bimbuga tangiye gukiburamaho kandi abahutu ni bonyine bimbuga nta bahutu cyangwa muri bwoko bw'imbuga tangiye ni abahutu abahutu bose baburamaho abatutsi barahunga icyo gukiburamaho kubera iki kubera ko nyamwinshi yari yagezwe abacaka bakuze kugira ngo heko umuntu atarwaye kujya kugira ngo ukore umuntu ntaguhime uzi kugira ngo utware agataro kuva ku wa mbere data yajyaga mbyira ukuntu yajyaga vimushoba ati ajyanye ikibindi cy'inzoga ajyanye Nyanza yajyaga mbyira ukuntu yajyaga yagiye gusimbura se umva ku njyana bikomeye umucakara yasimburaga se ku bucakara ukavuka mu mucakara n'umwaka mu mucakara sogokuru yari umucakara i Nyanza ahantu bita ku nkike none ngo umwana datambiye ukuntu ngo yagiyeyo mbabare ndakoresheje ijambo ryiyendeza nk'inyandagazi none ngo agezeyo ngo hari agakombe bamupimiragamo ngo barebe ko yakuze nyine bapima ubugabo bwe ngo barebe ko yakuze none ngo abone gusimbura se agiyeyo bwa mbere ngo asanga agakombe ntiyuzuramo asubirayo ngo asanga akabe karuzuye nuko asimba se ku mucaka abo bantu ko bari bababaye iyo ari abacakara bivumbagatanyije igihe cyose ba masters cyangwa se bashebuje aba victim ibyo ni ibintu bizwi ni universal scenario burya na mirongo na gatatu rero ubundi ni mirongo na gatatu burya kudeta yari abahutu gusa twumvikanye rwose nta mututsi wari muri bya kudeta uretse ruhashya wenyine ariko wenyine kubona abatutsi babaye victim kubera iki kubera ko igihe cyose nyamwinshi idatekanye nyamukigira ikibazo no muri 94 niko byari bimeze igihe 94 ntago nyamwinshi yari itekanye igihe cyose rero nyamwinshi idatekanye nta kuntu nyamuki yatekanye nubwo batabatemo nubwo gusa abahutu bakicara bakanyara mu gihugu bakavuza ifirimbi ati mureke tunyare gusa ntabwo abatutsi bagera amaho kunyara gusa umuntu uteze akanyara ntabwo abatutsi bashobora gutekana icyo ni ukuvuga nti nyamuneka ese ni iki twakora kugira ngo abahutu twunge abahutu bashobore kuba ikintu kimwe kuko igihe cyose umuntu atekanye otomatikali umutsi uratekana urakoze murakoze ariko mu bisobanuro mutanze ndumva ahubwo icyo mutsindagiraho muravuga muti ahubwo mu by'ukuri icyo kintu cyo kunga abahutu koko kirakenewe ese mu by'ukuri iyo urebye mu moko y'u Rwanda abahutu abatwa n'abatutsi nubwo abatwa batavugwa kenshi usanga k'uyu munsi wa none ikibazo kiri hagati uko iyo urebye izi mpaka zirimo zivugwa hanze ntabwo ari abatutsi n'abahutu ntabwo ari abatwa n'abatutsi n'abahutu ikivugo na za opposition tureba zihora zishwana buri munsi zishwanyukamo ibice nka za ekra ibyo bintu ntabwo ari ukubera sintekereza ko ari ukubera abatutsi barimo cyangwa se abatwa barimo koko urareba ugasanga hakenewe mbere ya byose ubwiyunge hagati y'abahutu n'abatutsi cyangwa hari ikigomba gukorwa kugira ngo byibuze bibe intangiriro y'uko ubwo bwiyunge nk'uko uvuga uti niba nyamwinshi abantu benshi badatekanye kuko nubwo banarwana hari ubwo bagwira n'abiyicariye batagize icyo bari gukora urabivuga utyo mu by'ukuri bikumvikana ariko ni iki gikenewe ni ubwiyunge hagati y'abanyarwanda ubwabo muri rusange hagati y'amoko cyangwa bimeze bite kugira ngo umuntu yumve ahantu mushaka kuganisha ubona nk'urugero urakoze jabone ubona nk'urugero njye ntabwo ni mukuru cyane ntabwo ni mukuru cyane navutse muri za 68 ariko kuva gatanga ka mbere abahutu n'abatutsi babana neza bararongorana uzi ko twahuzaga n'ibintu bitarenze bitatu icya mbere kwari ugushyingirana icya kabiri kwari uguhana inka icya gatatu kwari uguhana igihango ariko nyine abazungu bacu igihango barabiciye bati mutanduzanya n'ibiki ikintu cyo kubana muri social cohesion ntacyo tujya tugirana
uzabikurikire tugirana ikibazo iyo bije kuri ikintu bita resolite ntutsi cyangwa se resolite ntutsi umuntu yozuhuye naba ikibazo uzabikurikire haba ikibazo muri elite ntabwo haba ikibazo muri rubanda mwavuga nti ngiye rero ngiye ngihunga abanyarwanda nakunga abaho kuko nta kibazo tuzagira nabaho nta kibazo cyatugira ntacyo azaho ntacyo biba gusa bigeze muri elite nyine ko usanga twese turwanira muri ushaka ubutegetsi cyangwa se mu cyo bitangagiza gati powers kandi hajyamo elite ntabwo hajyamo rubanda mwavuga nti ngiye rero ngiye wari ngiye ubikora nakunga abahutu kuko abahutu cyose baba bari harmony nandi mu kosa sigaya harmony utanze urugero tiza opposition uzareba amashaka menshi n'abahutu opposition nyinshi z'abahutu amayicubu n'abahutu ntushaka kunga umuntu uzaza kwataka abahutu ntawe ndigeze abona no muri opposition azirambaga ati yowe ntujya wumva hari umuntu uhanganye n'umututsi uzakurikizareba urumva n'ubusanga no muri karema z'abatutsi ntibakunda kuvuga byinshi bo barakora aho tumwe tuvuga amagambo menshi avuga nti rero niba twebwe tu nk'abahutu tudafite ubwiyunge niba twebwe harimo divizo hagati yacu bityo igihugu kibura amahoro nk'ubu turi hanze sibyo urugero turi hanze ariko rero intambara ziri hanze ntabwo kandi ziterwa n'abahutu gusa urumva ubujya n'abatutsi bagera aho ngo bari hanze bakavuga ati urusaku ni rwinshi kubera ko turi benshi kandi turasaku bityo rero hagomba kubaho ikintu cyo kunga abahutu urumva hakabaho umuntu uhagarara mu cyuho akunga ababene semuhutu kugira ngo izi ntambara urusaku amatiku bihagarara iyi rero niyo rero nahisemo gukina avuga nti ngewe icyo nzakora ibyo nakora byose ibyo navuga byose ni uko tugira icyo bita umuhutu urakoze murakoze cyane noneho bwana Kingi Mashira tusoza kino kiganiro tunabasaba ko wenda twazagaruka kuko dushobora kuzongera kubakenera vuba ndagira ngo mugire inama by'umwihariko ku rubyiruko rudasobanukiwe n'amateka rwumva gusa ko hapfuye Kayibanda yishwe hapfuye Habyarimana yishwe ariko noneho hakivangamo amoko hakivangamo n'uturere mu by'ukuri urubyiruko rwavutse wenda muri za 94 cyangwa nyuma yaho inama mwarugira ni iyihe anari rwo babandi babwira ngo nibahaguruke bahangane n'abandi anari bo babwiwe ngo nibasaba imbabazi kubera ibyaha bya ba se na ba sekuru inama wagira urwo rubyiruko ni iyihe bwana Kingi Mashira nge inama nagira urubyiruko rw'abahutu n'abatutsi sana sana bari hariya muri ari ngiye mbita systeme karinga kuko bitwa nka karinga ntabwo ari na repubulika ni ibintu bimeze nka karinga mbabare kwa mbita ibyo zina idashobora nyanagaza ngiye mbita systeme karinga niyo guha urugero rwa kabiri urabona ko igihe cyose abahutu duhari turi ikibazo haba hagati yacu ku bahutu ubwacu abahutu ubwabo ni ikibazo ku hagati yabo bakaba n'ikibazo ku batutsi abahutu iyo kandi avuga ati mugende mushaka bitwa ba w'imana ba mukiza nanjye ubwo ndimo ayo mazina mbese y'aba Habyarimana ari amazina asozwa n'imana nyizi ko kenshi niyo twitwa niyo mazina yabo dufite amazina meza cyane akavuga ati mugende mu w'imana mu mwamare urumva ni ikintu mpani gisha bene wacu niba uri hanze hanyuma umwana ukamubwira ntumbwire n'aho wavuye ntumbwire n'icyo wahunze ukamubwira gusa ko ukaza ubuze ko turi ubwoko bwagirwa vuba tukunda kwikorera ugakora ukagira amafaranga ugakira noneho umwana wawe agahora n'uriya mwana wo muri ibuka kuko iriya sare ubona hariya akaba ariyo yahagazemo bari abatutsi gusa bindi bana mu by'ukuri mu rwanda hagarutse cyane ni ibiti ndatwa kera muri za hagati ya za 59 na 66 abatutsi bajyaga mu ishuri ari indatwa bateze amasunzu ntabwo ubwoko burimo badafite isoni bakagenda bakiga bonyine nta wundi muntu wiga ubona ko byaragarutse hari ahagaze muri sare zari indatwa gusa nta wundi bwoko barimo ari abatutsi noneho akavuga ati hari abantu bitwa ba Uwiringiyimana abarurema ba Mukiza abo bandi bagomba kuba mugomba kubasanga hanze abahungeta mukabahungeta abica mukabica mva barabigisha barimo kuguruminga urwango mu bana noneho baza hanze bagasanga abana bacu nayo basanga umwana wibereye hanze n'umuntu nabo turimo turabyara abana bari bullying cyangwa ntacyo bazi noneho bakazahura muri universite n'abari abagome bigishwe ko Uwiringiyimana agomba kwicwa umwana witwa Mukiza wese abana bange bose bitwa Mukiza
rwose nza abana benshi b'abahutu bavukiye hano baje bajya muri za university bajya muri university agahana bari aba none bageze muri university agahana bari abantu bigishije urwango igihe umwana w'umuntu uri hano ntaki na kimwe azi ari naive ari prank bamubwiye ko ari umunyarwanda cyangwa se none mubwire niwe avuga ati twese ngo bavuga icyangwa twese turi abanyarwanda ngiye ku rugero hari abitangukira hari ntuza sensa cyangwa se ubushakashatsi mbonye izina ryiza ubushakashatsi bwakozwe n'ijwi rya Amerika mu Rwanda ngo barebe aho ngo ingengabitekerezo ya jenoside igeze noneho babajije abana babiri umwe aramubaza ati uri bwoko cyangwa ngende umututsi ati ese wabyo n'iki kuri umututsi ati ababyeyi banjye barabimbwiye ati ese umuhutu uramuzi ati ya umuhutu ndamuzi ni umuntu mubi kandi badukoreye jenoside urumva ko bamwigishije aho ku mashyiga neza cyane bamutegura babaza undi mwana ati wowe uri indi ngende umunyarwanda full stop ashyira akadomo ati nta kindi ati ya ngende umunyarwanda nibwo bwoko rero iryo shyanga rero riri mu Rwanda hariya hari ishyanga ritegurira irindi kwicira irindi shyanga cyangwa se kurigirira nabi iryo shyanga rero ni ishyanga tutsi ririmo kwigisha abana b'urubyiruko b'abatutsi ko batagomba kubana n'irindi shyanga rya bene b'abanyarwanda b'abahutu iki kintu ni ikintu gikomeye cyane tukabwira urubyiruko tuti mugomba kumenya ubwoko bwanyu si ikibazo nta kintu kiza kumenya ubwoko bwawe nta n'umuntu gicucu ku isi mutazi ubwoko bwe ariko kugira ubwoko bwawe kumenya ubwoko bwawe ntibikugira yuko uri igitangazo ugomba kugira abandi nabi niyo nama nagira urubyiruko aho urubyiruko rukitwara nk'abantu tugomba kwitwara nk'udusimba ntitugomba kwitwara nk'udusimba ahubwo tugomba kuba nk'abantu noneho wabona umuhutu ukibona wabona umututsi ukibona nakubwiye ko ngenda umuhutu urumva ariko ngiye ntabwo ushobora kujya gufata umuntu ngo muteme gusa kubera ko ari umututsi cyangwa ngiye kumutema kubera ko ari umuzungu no ngiyeyo mbonye umuntu nanjye numva hagize intemyizo zikunama ameze ese umuntu agufasha anyiciye nk'umwana nakumva ameze gute kuki se ngiye numva ko nakica umwana wabone icyo kintu tukagira umuntu tukigisha urubyiruko rwacu kugira umuntu twumvisha urubyiruko ko umuntu witwa wiringiye imana haburema n'abaraba atari nko kugira ngo ube ngo karamuheto cyangwa witwe ngo uruvusha ngo niwe muntu no ntago uruvusha ari umuntu wenyine hari n'abawiringiye imana n'abaharurema n'abarugira nabo n'abantu abantu bakumva icyo kintu ntago umunyarwanda ariko abarebe gusa cyangwa ngo Kagame twese turi ubwoko bwavuye mu kiremwamuntu nubwo turi abahutu tukaba n'abatutsi end of the day twese turi abantu bityo rero icyo wifuza ko kitagukorerwa therefore tugomba kugikorera abandi niyo nama natanga murakoze cyane bwana Kinyi Mashira icyo wifuza ko batagukorera ntabwo agakwiye kukifuriza abandi cyangwa kugikorera abandi ndabashimiye rero kubera uyu mwanya mwaduhaye kandi nshimira ko abantu benshi batekerezaga ko Kinyi Mashira ari umuheza nguni nubwo avuze ko iryo jambo utazi ko ririho mu Kinyarwanda ariko ntekereza ko bamenye uwo Kinyi Mashira uwo ari we icyo atekereza aho ahagaze ko ari umuntu ushaka amahoro kandi yifuriza buri wese aho ava akagera murakoze rero kwa mwaduhaye uyu mwanya wanyu ndabashimiye kandi mugire ibihe byiza murakoze voilà affaire là moi je comprends pas c'est ça moi j'ai cherché à comprendre dans tout cela moi je viens je te parle à toi Macky Sall il faut faire attention si tu es sale là on va te laver eh? Faut pas créer problème pour l'Afrique. Tu connais Poutine? Est-ce que Poutine est ton camarade? Toi, tu es président de la CEDEAO. Tu mets ta bouche dans le problème de la Russie. Tu es russe? Toi, tu connais pas Poutine, de? Poutine, au lieu de rester là-bas, tu vas manger ton kep. Toi, tu dis tu condamnes. Tu condamnes quoi? Rec? Tu as condamné. Tu peux condamner Poutine? Faut pas faire bombe là, va passer par le Sénégal, arriver chez nous au Burkina. Waouh, nous on veut pas problème. Voilà, tu restes là-bas tranquille, tu manges ton kep. Poutine s'en fout de toi, Macky Sall. Waouh, mon yol, waouh, le bâtiment, waouh, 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 waouh.